Muraho neza ndongera ndabasuhuje ni Uncle muvugana, ubu nk'uko nabasezeranyije buri munsi ni apudeti za buri munsi, uyu munsi rero mwabazaniye eyadoropu yitwa Stella, nimba mwarabonye Tonix uburyo ikora, iyi Stella nayo niko ikora, iyi Stella yo imayininga amatironi nayo ikora neza nyine nka Tonix, aho bitandukanye nuko imwe ari tironi indi ari Tonix. Rero iyo yujuje minimamu vido urabikuza nk'ibisanzwe. Reka twinjire mu rwego uburyo twinjiramo, ndabuza mbibasobanurira uko tugenda twinjira. Byibutsa mutarakora subscribe kuri Uncle channel, ikore usige like kuri iyi video, comment ndetse na share, ndetse nkomeze kubashimira ko mukomeza kuri video zanjye. Twagiye rero, dukande kuri link, ukanda kuri link nko mbibutse, hari abantu bajya bakomeza wenda kujijwa ntibabone link ahantu nzishyira. Link urebe muri comment, niho mba nayisize. Link muri comment uzakandamo uzasanga handitse ino link yo kwinjira, uhite winjiramo nawe, maze nawe utangire umayininge natangiza uzabikuza. Reka rero twinjire muri link bereke uburyo ikorwa ino Stella. Ukanda hano kuri link ukinjira, nkuko mwabibonye amayadoropu yose, tukanda kuri start, bakaguha nk'akantu k'agatesiti ngo click on red, akabogisi ka red ugakandaho, bazaguha akandi kabogisi ukandaho ntawamenya, ugahita wanditse muri boti, ugahita ukanda mayini sitati. Tegerezaho gato bitewe na netiwaka ufite ko byihuta. Tegereza iminota, amasegonda make wenda urebe. Wibutsa ko amakuru menshi ku gihe uzasanga kuri iyi channel ya Uncle. Naho twashyitsemo, icyo gikurikiye ni ugukanda start, ano matironi agatangira akimayininga, dukande start. Urabona biratangiye kwimayininga. Urabona biri kwimayininga ku muvuduko wa rimwe, ushatse wabyongera ukanda hano kuri boost, ugakandamo umuvuduko ushaka, bakaguca amatirogisi bitewe n'umuvuduko ushaka. Reka tube tubiretse ibyo ntabwo ari byo, none twahita tubisimukiraho. Ikindi hano hari amatasike uza ugakora, ukinvayitinga subscribe to Stella channel, ukaza ugakandaho uko mwabibonye ibisanzwe channel zo kuri Telegram, uza ukajoyininga, bikaba byabaye join Stella chat, ibintu nk'ibyo, ukora join hano, ukongera ukagaruka, ubwo baba baguhaye free ship na token batanga muri iyi Stella, ziba ari inyongera kuri aya matirogisi yimayininga. Ukagenda ukomeza ubajoyininga hano, kanda join ukagaruka, ubwo baba bamaze kubiguha kandi mbibereke hano birahari. Kuri wallet niho usanga zino ship, izi amatirogisi 0. Reka dukandeho hano dusa nk'abakanda kuri send, urabona minimum vido izi 20 TROX zihagaze agaciro, hanze no kugenda bibereka agaciro zihagaze. Zemere tuyosacinga. Muraho neza, nawe nongeye kubasuhuza, tuvugana ni Uncle. Uyu munsi rero twagarutse kuri monora. Turebe tironi, agaciro kayo uko kameze.
T-Ron price. T-Ron nawe afite agaciro bo T-Ron is how much? In USDT. Turebe agaciro kayo, gusa icyo nzi cyo nayo afite agaciro ndetse kanini, bo T-Ron tuvuga ko ijya kungana na za n'ibice 12 mu madolari. Nk'uko mubibonye ikuru yawe imeze, T-Ron nayo afite agaciro kanini ndetse amakuru wagiye batangaza, sinzi hanze network zifite ikibazo, ariko ibi si byo byatuzanye uyu munsi. Nk'uko mubibona ngibi hano, 1 T-Ron ingana n'ama USDT 1.12. Batuse nk'abahinduyeho gato. Yarahindutse. 1 T-Rex equal 0.12 USDT. Murabyiboneye ngibi hano, ngo reka tugaruke rero dukomeze muri app. Minimum withdraw ni T-Ron 20. Noneho ziriya shiba turi gukora kuzibikuza na withdraw ni amashiba 300. Uko ukomeza ukora task ziragenda zikaza, uko utumira abantu nabwo zigenda ziyongera, nuko zikorwa. Urabona tumaze gukora 6,000 aho twinjiriye. Nawe ugenda ukomeza gukora task ugenda ziyongera uko ugenda ukora amatask. Dore ngaha yose arimo rating iyi uko bihagaze, referrals, uko utumira abantu, ndetse muri iyi minsi ndabereka uburyo watumira abantu atari ngombwa ngo ube warubatse community watumiramo, uburyo wabasha nawe gutumira abantu bigakunda upfa gukoresha imbuga nkoranyambaga gusa. Amakuru yambashyitseho ibyo mabwira, iyo irihuta, dore wakanditse kuri 0.002, kandi T-Rex ya Tonix turi gukorayo ntabwo yapfa guhita ushyika aha ngaha mu masegonda tuyifunguye, gusa zose bagiye inama mwazikora uko zizabaha amafaranga mu gihe gito, ndetse atanabikuzwa nta kindi bigusabye, nta by'amagazi fiyo nka za ko uriya muntu Rex yasabye amagazi fiyo, nta bindi. Nawe upfa kuza minimum withdraw basetinze gusa, uhita uza ugakanda kuri claim ukabikuza, ndetse wenda ukande kuri claim turebe, batubwira ngo ukanda claim minimum 1 T-Rex. Iyo ukanze claim ntabwo ari uko kubikuza, iyo ukanze claim ayo uclaiminze ahita aza akajya hano kuri ahangaha kuri nyine kuri balance ya T-Rex yawe, naho iyo ukanze claim ari ahita ajya akongera akimaninga akongera akava mine bundi bushya,
ngira ngo abantu bazima bari kubasha kubisobanukirwa. Kanda kiremu, ayo yari ari ayo uzahita yimukira hariya akongera agatangira kuri zero akimenya, yakanda kiremu, aho wategereza ukazakanda kiremu igihe wasoje kumayininga byose 20 yuzuye ugiye wenda kubikuriza rimwe. Ni amakuru agiye ambagezeho, mwavuganaga Yanko Mayina, basaba gukora subscribe batarazikora, ndetse wakoze kuri ino video, sige like kuri video ugenda warayikinze, ndagushimiye cyane. Ciao ciao, nzabagezaho amakuru buri munsi uko ibintu byifasha no ku mbuga nkoranyambaga y'amafaranga aca online. Murakoze cyane.